iyo wamaje kumenya amabanga menshi y'abantu bapfa already nawe uburi muri risque yo gupfa nuvuga ngo nuramara kumenya yuko hari abantu babiri ari umuntu ugira inama yo kwica abantu babiri uzamenye yuko ni wicwa gatatu wa kane nawe ushobora gupfa no kugeza uyu munsi ntaga abadepute bacu twe tubabara nk'intumwa za rubanda kuko muri imyaka itatu ntabwo twize tubabona mu kibazo cyacu kuba rero tutarababonye ni nayo mpamvu tutabara nk'intumwa za rubanda ubwo ni intumwa zifite abo zihagarariye n'imiryango yabo mwaziriya ntebe kuko niba tutarababonye mu bibazo byacu wambwira gute ko bampagaririye cyangwa ko ari intumwa yanjye rero uwo mudepute hari ikintu agomba kumenya nubwo ari umudepute hariye arava yakaba umugabo mu rugo rwe azaza gutanga amategeko mu rugo rwanjye ese arantekerereza ku buryo yumva yanjye na mwiriya nzu abana banjye azabigisha ese ibindi nsabwa mu buzima kugira ngo umuryango wanjye ubeho azabikora rero ibyo yavuze yabivuze nk'uwatumwe n'umushoramari ntabwo yabivuze nk'uwatumwe n'abaturage rero ntabwo dukeneye ko batuvugira baza kuko iyo bari kuvuga kuriya baba bari kudukomeretsa mu bikomere n'ubundi badukomerekeje rero niyo mpamvu tukubwira ko ari leta yanabaye umukomisioneri muri ibyo bintu kuko urabona ko leta noneho reka turebe komisioneri abakorera inyungu kandi iyo tugiye mu buryo bwo gusobanura leta tuvuga ko leta ari abaturage ari abo bantu baba barakoze ubukomisiyoneri bagamije kugira ngo bazanire inyungu ba baturage bo muri leta kuki mwakwikuramo mwanje kwirirwa nshuti bakunze mu Mavuti TV online nize ko mukomeje kugira ibi byiza cyane mwe mwese mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye dushimire cyane mwe mwese mudukurikirana muri mu Rwanda kandi n'abadukurikirana bari hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda hari abaturanye duturanye baba hirya no hino y'igihugu cyacu cy'u Rwanda bari mu burasirazuba bw'u Rwanda ni muri Tanzania tuzi ko hari abanyarwanda bumva ikinyarwanda ndetse n'abatanzania bumva ikinyarwanda bagize amahirwe kubana n'abanyarwanda mu burengerazuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho hari abanyarwanda benshi batandukanye hari muri za Kivu CD na Kivu Nord hose tuzikwara abantu bumva ikinyarwanda ndetse abari mu majyaruguru mu Bugande namwe tuzikwara abantu bumva ikinyarwanda kenshi twagiye twumva ko hari abagande bazi ikinyarwanda banacyumva turebe rero no mu majyepfo mu gihugu cy'u Burundi ho rwose igihugu cyose cyumva ikinyarwanda turabihamya neza kuko uriya ururimi rw'ikirundi n'ikinyarwanda bifitanye isano iyo bavuze u Burundi rero ni nko kuvuga ngo urundi Rwanda byahoze rero ari bimwe mu gihe cy'ubukoloni ndetse hari nibyo twasangiraga nka banke zarasangirwaga zari byari ibintu bihuriweho so ibyo byose rero binatuma ibiganiro tugira dushobora kubisangira n'abarundi bakabyumva ndetse n'abarundi tugasangira ibyabo nabyo tukabyumva hari abandi rero badukurikira bari hirya no hino mu gihugu mu migabane itandukanye hose dufite abambasaderi abantu batubwira bati ibiganiro byacu byanyu turabikunda turabikurikira turabashimira cyane rero ntago twabavuga ngo tubarangize murahari muri benshi ariko mwe mwamaje rero gukora subscribe reka tubashimire cyane muri abantu babagabo cyane ndetse n'abatarayikora ndabizi ko hari abashobora kuyikora kubera ko abenshi ikoranabuhanga hari nubwo ribisoba ako kantu ntibakamenya ariko muzajya mubona akantu dukunda kwamamaza mu biganiro byacu kari akantu kazaho subscribe ku Mavuti TV online ugakora no kunzogera ibyo byose ni uburyo bwo kugira ngo tubamenyeshe tubereke uburyo mushobora kubikoramo kandi bikatugirira inyungu namwe bikabagirira inyungu kuko mu buryo butagaragara ntago hari amamega mu dataka zayo muri gushakisha ibiganiro byacu bica kuri YouTube turabakunda cyane rero muri abantu babagabo kuko mudutera imbaraga zo gukora cyane bitewe nuko tuba tuzi neza ko dufite abo dukorera turi abagaragu banyu rero mujye mudukoresha icyo mushaka mu biganiro mushaka ko tubagezaho muduha amakuru yabyo tuzatubibakorera icyo dushishikajwe ni ukugira ngo abanyarwanda tube mu mahoro kandi amahoro atarimo amahane amahoro rwose yo mu mutima amahoro meza umuntu yumva hari ukuntu abantu bavuga batariko abantu bafite umutekano ariko nta mahoro bafite ubwo rero byaba ari agatangaza byaba ari n'ikibazo ibyo kandi tubibonera no mu byegeranyo bigenda bikorwa aho ushobora gusanga ibihugu turusha ku isi ni ibihugu bitatu byonyine
turusha uburyo abaturage bishimyemo y'abaturage rero babayeho batishimye nta namahoro buryo baba bafite mu mutima wabo so rero ibyo ntago byaba ari byo nta nicyo twaba turi gukora ntacyo twaba turi gufasha abanyarwanda batandukanye kandi turi mu mwanya wo kugira ngo tubafashe nk'uko muri kwibona ku mavuta online dufite umutumirwa tujye kuganira ntago ari umutumirwa w'umushitsi nye no musangwa siko se ubwambere aje kumubavu inshuro nyinshi turaganira kandi tuganira ku bibazo bifitiye abanyarwanda kamaro ku bibazo bifitiye ubuyobozi kamaro birimo ni inama nyinshi abantu bagakwiye gukurikiza bakabasha gutanga amahoro turagusuhuje cyane ku mabuti online murakoze n'umwenda basuhuje nagira ngo noneho wongere utwibutse wibutse abadukurikiye twebwe amazina turayaza ariko abadukurikiye sebo mwabibutsa hari nabashya uri munsi tujyana tubona imibare y'abantu badukurikira yiyongera ko ku munsi dushobora kugira nk'abantu nka 500 badukurikira biyongeye bashye bakabitwereka murakoze mu Bavu TV amazina nitwa ihora habona Jean Detier nk'uko bivuze ntabwo ari ubwa mbere rwose nje kuri rino tagazimakuru cyane cyane ko twasanze itagazimakuru rwose rijyanye n'igihe hanyuma rero tugiye kuganira cyane cyane turaganira nk'umuturage wo mu gihugu cy'u Rwanda ariko utuye mu murenge wa Remera mu kagari ka Nyarutarama mu mudugudu wa Kangondo ya mbere ya kabiri kibiraro Kangondo ya kabiri Kangondo ya kabiri ejo rero hari abo amakuru mfite yuko hari abo bamenenga amatelefone abo baturage barwanya ubundi bapfaga iki ba ejo byukuri ejo bundi ubuyobozi bwaraduhamagaye butubwira ko bushaka abantu bavuga rikijyana cyangwa se bahagara bashobora guhagarara abandi bakabasha kubasobanurira kubyo bashaka kutwereka batubwira ko tugomba kuza ye bakanadutegera ngo bakajya kutwereka ziriya nzu bashaka ngo kuzimuriramo imidugudu itatu ariko mu byukuri ejo twagiyeyo ariko ntabwo twagiyeyo kuko dukunze ziriya nzu nta nubwo twagiyeyo mu byukuri impamvu yatumye tujyayo twagiyeyo kugira ngo twerekereta ko ziriya nzu uburyo yazubatse tutigeze tubyumvikanaho icyo nicyo cyatumye tujyayo ariko tugezeyo cyakora leta yagaragaje ko ari abategetsi kurusha uko ari abayobozi gute kubera ko twagezeyo batangira kutwumvisha nyine ukuntu ngo inzu batangira kuzitaka aho kwibaza barazitaka twigiye tubabwira ngo batwubakire ubwo ibo bari badufotoye umuturage ashatse gufotora baza bamwaka telefone ngo bayitware umuturage ayanga kuyitanga yanze kuyitanga niko guteza akavuyo nyine abadasobanurwana barwana n'abaturage ubwo rero ejo byabaye induru ndende nyine ari naho twahise tubona ko ubutegetsi ari ubutegetsi atari ubuyobozi rwose ariko icyo kintu ubundi kuko abantu batakicyumvaho kimwe kandi mu by'ukuri nka ministeri yitwa ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu hari abo twumva bavuga ngo hari n'ubundi butegetsi bagenda bagarukaho amategeko so hari ibintu byinshi abantu bashobora kugarukaho ariko ubundi abayobozi donc nuko twasanze ko abayobozi ari abantu nyine wenda batuguyaguya ntabwo agomba kuzamo n'itegeko n'ubutegetsi byose impamvu hari impamvu bitandukana ubundi umuyobozi atega amatwi abayobora akabumva akumva ibibazo byabo n'ibyifuzo byabo agashaka inzira zo kubikemura umutegetsi rero iwe azazanya amabwiriza n'amategeko kandi ashaka ko ibyo avuze aho ari byo bikorwa niho rero nkubwira ngo bagaragaje ko ari abategetsi kurushwa ari abayobozi kandi banabigaragaje kuva batangira kutubwira uwo mushinga tewe urukuvuga ngo uriya mushinga wabo hasigaye umunsi umwe kujya imyaka itatu ibe yuzuye kuko batwigishije ku itariki 26 z'ukwa 9 2017 nibwo baje kutubwira uriya mushinga kuva rero batangiye kutubwira uriya mushinga bagiye bagaragaza ubutegetsi kurusha ubuyobozi kuko bakomeje kuduhatira ariya mazu kugeza uyu munsi ubwo rero ni nacyo nyine ejo cyabaye
cyatumye abaturage bamwe bakurwa amenyo abandi amatelefone arameneka ariko ubwo ikibazo twagishyize muri ribu ubwo ribu nigiye gukurikirana tubashe kubona ubutabera ariko iki kibazo cy'amazu muragisangiye mwese abaturage cyangwa ari abaturage bayashaka ahubwo babona ubuyobozi bwaratinze kuyaba rero kira kibazo ntabwo tugisangiye mu miryango igera hafi ku 1500 abantu bari baranditse barabaruye bari bakeneye ari amazu n'abantu ni miryango 79 nabwo iyo miryango 79 ntabwo nabo biyandikishe kuri aya mazu kubera ko babikunze hari ababihatiwe hari abo basinyishije kubera ko batazi gusoma no kwandika ni kuvuga ngo ni bake cyane bari basinyiye ari amazu kubw'uko bakoze nyina analize basanga inzu zabo zifite agaciro kari hasi cyane bagahitamo rero kuba bafatira iyo nzu hari n'abandi bazihisemo kubw'uko mu muryango babanye nabi umugabo akabona nafata amafaranga umugore azamucika umugore nakabona nafata amafaranga umugabo azahita agenda bagahitamo no gufata iyo nzu kuko ni inzu utazaba wemerewe kugurisha benshi rero bakazi abo ngaho 79 bamwe bagiye bazifata muri ubwo buryo ntabwo rozire ya nzu kuva byatangira twarazamaganye ntabwo tuzishaka dukeneye ingurane ikwiye mu mafaranga nk'uko itegeko rigena hari umwe mu bayobozi mu minsi ishize uherutse kuvugira ku kinyamakuru mpuzamahanga BBC mu kiganiro kitwa Imvo n'Imvano ni umuyobozi w'ihuriro ry'amashyaka mu Rwanda Bwana Théogène Depite rero yavuze ko hari bamwe mu baturage bagiye bimura mu bindi bice by'umujyi wa Kigali hanyuma avuga ko ngo hari abagiye bahabwa amafaranga ndetse hari n'urugero yatanze anavuga ko ngo hari abaguze imodoka zo gutwara taxi voiture bamwe zibazira ngo ziragonze zirapfa ubwo ati uwo muturage nk'uwo ngo yarahombye kuki mutumva ko wa mugani leta yakabaye n'abatekerereza ngo ibahe nayo mazu kuko wenda hari abantu bashobora kuba bayakoresha nabi amafaranga bakajya mu bindi abandi bakayarya agashira hanyuma barangiza bakongera bakaba umuzigo kuri leta Teo icyo kibazo rero uwo mudepite yasubije yagisubije nk'intumwa nyine ifite uwayitumye ariko ni intumwa za rubanda no kugeza uyu munsi ntago abadepite bacu twe tubabara nk'intumwa za rubanda kuko muri iyi myaka itatu ntago twize tubabona mu kibazo cyacu kuba rero tutarababonye ni nayo mpamvu tutababara nk'intumwa za rubanda ahubwo ni intumwa zifite abo zihagarariye n'imiryango yabo mwaziriya ntebe kuko niba tutarababonye mu bibazo byacu wambwira gute ko bampagaririye cyangwa ko ari intumwa yanjye rero uwo mudepite hari ikintu agomba kumenya nubwo ari umudepite hariya arava yakaba umugabo mu rugo rwe azaza gutanga amategeko mu rugo rwanjye ese arantekerereza ku buryo yumva yanjye na mwiriya nzu abana banjye azabigisha ese ibindi nsabwa mu buzima kugira ngo umuryango wanjye ubeho azabikora rero ibyo yavuze yabivuze nk'uwatumwe n'umushoramari ntabwo yabivuze nk'uwatumwe n'abaturage rero ntabwo dukeneye ko batuvugira baza kuko iyo bari kuvuga kuriya baba bari kudukomeretsa mu bikomere n'ubundi badukomerekeje ntabwo rero ibyo yavuze ari ukuri niba hari uwo bahaye amafaranga akayarya akaba umuzigo kuri leta niwe nyine none se abaturage bose bagira ngo baze bajyana muri iyo nzira njyewe mfite uko umutungo wanjye nawugezeho inzira nanyuzemo ndayizi kandi mfite n'icyo nshaka kugeraho n'umuryango wanjye ushaka kugeraho urantekerereza gute tekereza ibindi ariko ntuze gutekereza ibyanjye n'umuryango wanjye nta nkunga nigeze ngusaba nubaka ubundi uraza kuntera inkunga nifashije gute ko hari abagomba gufashwa bari barara mu bihuru no mu makanevu bajye bagafasha abo ngabo bakabubakira n'uwo ngo niba ibuzima bwaranze nawe bamufashe ariko twewe nta bufasha tubakeneyeho rwose cyo dukeneye ni ingurane y'imitungo yacu be kuzi yabagoreka amategeko nibo bagiye bayatora uriya mudepite rero byasobanuye sukuri hanyuma mu bigaragara ko
ukurikije uburyo ikibazo abayobozi abategetsi bakigendamo bagikoramo ubona ko hari ibyemezo bisa nkaho byabafatiwe iyo ukoze nk'iyo turebye nka tw'abanyamakuru turareba tukabona ko hari ibyemezo babafatiye kandi uburyo bwo kubyikuramo nk'abaturage tukabona ko bishobora kutoroha biragenda bite ko bigaragara ko sinzi niba hari abitabaje amategeko akaba yarabarenganuye cyangwa kuko tuzi neza ko hari abatwaye n'ibirego hanyuma bakabwira ko bituzuye bandi bakabwira ngo bace mu nzira zitarizo ngira ngo byagiye ibyo byose byagiye biba none biragenda bite ko nimukomeza ntibavuga ko muri kwigomeka kuri leta bamwe mukaba mwana bigenderamo ahubwo mukahisanga yamaze mutayagiyemo ahubwo mugiye mu yandi yubatse nka za mageragere n'ahandi mbo ntekereza ko ntabwo abari mageragere bose ari uko babakoze ibyaha kuko mageragere hari ba ministri hari n'aba generali bafunze ntabwo rero buri umuntu ufungwa suko abari umunyabyaha kandi iriya nzu ntabwo wavuga ngo hari bamwe yagenewe hari n'abandi tagenewe uwo ari we wese uri umuryango ufungwe mu gihe cyaricyo cyose wakora ikosa cyangwa warengana nubwo ngo natwe rero nta yindi kese dufitanye na leta uretse imitungo yacu nindamuka nituramuka dufunzwe nta kindi tuzaba tuzize imitungo yacu rero urimo urambwira ngo bizagenda bite wenda aho ngaho icyo ndi kuvuga nuko muri uko ku nubwo wenda nta erema morale irimo mu bigize icyaha wenda bashobora kubona erema materiyeli erema morale ntibayibone erema legali kaboneka kuko icyaha mwaho cyaba kigaragara cyaba gifite itegeko rigihana aha ngaha icyo ndi kuvuga ni igihe nyine bavuze ko muri kwigomeka kuri leta nko kwigomeka ku mategeko mutari kumva inama z'abayobozi abo ngabo nyine muvuga nubwo muvuga muti nta nabategetsi ntibigize batuyobora kuko ibyo bagiye bakora bigaragaza ko bagiye badutegeka hanyuma nta nibyo ndi kuvuga ko bishobora kuvamo ibyaha kubera icyo gihe cyose bizaba bigiye bifata no kuvuga ati mbese leta ikanga kuva ku izima ariko n'abaturage nabo bakanga ku izima kuko mwese muri abanyarwanda imico mushobora kuyisangira kutava ku izima mushobora kugusangira ugasanga rwose leta iravuze ati ntabwo tuva ku izima birengagije ko ari abanyarwanda bari guhangana n'abandi banyarwanda wenda iyo mvugo nkoresha yo guhangana bari kutegeka abanyarwanda n'ubundi nabo b'abanyarwanda bashobora kuba bafite iyo mico yo kutava ku izima bizagenda bite ntibazaye ibyaha ntimuzabibufata arega igisubizo kirahari kandi kiranoroshye nuko nyine bo baza bategeka ariko igisubizo kirahari cyoroshye rwose ni ukuvuga ngo kuza batubwira ko twigometse ibyo ntago byadufata kuko dufite amategeko turi kukubahiriza duje gushaka ko yubahirizwa si twe twashyizeho abadepite barayatoye perezida wa repubulika arayasinyira ayo niyo mategeko turi gusaba ko yubahirizwa sinzi rero ukuntu bazaba bavuga ko twigometse nta mategeko twishe ahubwo bo bagakwiye ahubwo nibo ahubwo bari gutera kwigomeka ibyo bakwita kwigomeka kuko hari amategeko batari kubahiriza nibubahiriza ari amategeko barebe ko ikibazo kitabonerwa igisubizo aho rero niho nge ndeba ngasanga mu by'ukuri wari wambajije ngo bizagenda bite ibijyanye n'amategeko yo mu Rwanda nibyo duhora dusaba niba ko kubutabera bahamagarira amahanga buri mu Rwanda buhari bukora neza turasaba urugaga rw'abanyamategeko baha mu Rwanda ndagira ngo nanababwire ni gute abanyamategeko mu bindi bihugu binjiye muri iki kibazo cyacu bakava mu Bwongereza bakaza kubwindura ubumvise bakaza mu baturage bakamara ibyumweru bibiri batega amatwi abaturage bumva karengane kabo ariko abanyamategeko baha iwacu mu gihugu tukaba ntabo tubona ngo batwegere kandi twumva ko hari urugaga rw'abanyamategeko ugize uti hari abanyamategeko bavuye mu gihugu cy'Ubwongereza baza kubareba rwose ibyo byarabaye ndumva kwezi kugiye gushira
umunyamategeko yaraje ubwe anasaba n'uburenganzira muri leta retira bo muharaza yamaze ibyumweru bibiri mu mudugudu wacu yaje yakoze iminsi ibiri ubuyobozi bw'akagari noneho bwanga ko ngigira gukora mu mudugudu ariko nk'abantu dufite telefone yaduhamagaraga tukabwi aho duhurira tukamuha amakuru y'ibyacu nta kindi yashaka kumenya uko ibyacu byatangiye uko leta yabyitwayemo n'ikibazo dufite ntabwo rero umuntu yagomba wagomba kumwima amakuru kuko twe turababaye amakuru twara yamuhaye aho rero niho ngiye nsaba urugaga rw'abanyamategeko niba dufashe batworohereze ibyo turi kuburanira ni imitungo irimo amafaranga batwemerere tuba badufashe badutangira ibirego tuzabishyure kuko byanze bikunze leta ntishobora gutsinda iki kibazo inagitsinze ubutabera bwo mu Rwanda bwawe bufite ikibazo kuko na amategeko hari ari clear aha raho rwose niyo yonyine asabwa kubahirizwa niyo mpamvu rero leta iramutse ivuze ngo itsinze uru rubanza rw'abantu baturage ubutabera bwawe bufite ikibazo aho rero niho dusaba urugaga nirudufashe abanyamategeko bafata ibibazo byacu badutangira ibirego abadafite ubushobozi babafashe Wese arababuze nkuciye mu ryo uvuga arababuze abanyamategeko babunganira wenda kubera ubushobozi ubu nicyo kibazo abaturage bafite benshi twe ababashe kubona ubushobozi ibirego twarabitanze ariko abandi bari kubura kuyoboka amategeko kubw'ubushobozi bukeya nabwo n'ubushobozi bwatewe na leta babuze ubushobozi kubw'ingaruka leta yadukoze ko umuturage yarafite uko abayeho nibimubeshejeho uyu munsi twabaye nk'inzererezi rero ni ukuvuga ngo babuze ubushobozi bwo kujya mu mategeko kubera iyo mpamvu ubwo rero nkaba nsaba rwose urugaga nirudufashe abanyamategeko begera aba baturage ibibazo byabo babitangiye mu mategeko butabera bukore bubona akazi hanyuma noneho uravuga uti abanyamategeko badufashe tutange ibirego mwayobotse inzira rero y'amategeko murashaka kugira ngo murege leta bamwe twamaze gutanga ibirego n'amatariki twarayabonye abandi kubwo kubura ubushobozi nyine nabo bashakaga n'ubu ngubu hari benshi rwose na ubushize nabwe mwitangazamakuru nabwe leta nabwe ati mboneyo kubabwira yuko kubw'igihe mwaduhaye gihagije cyo gutekereza ubu ngubu twese giye kuyoboka amategeko uzajya mwiriya nzu nuza ni wa wundi wabuze amahitamo ariko ziriya nzu ntabwo tuzishaka bazazihe abazisinyiye abo bazisinya atari bari abazisinyishwe ku ngufu kuko hari abo bakurisha amasezerano ejo bundi we ku ngufu nibo nabo bari kujya mu mategeko nabo bari gushaka abanyamategeko baburanira hari abo basinye ku ikubitiro mu kwezi kwa 12 kwa 2017 abo rero 79 niba bahaye mazu ariko abandi ducyo dukeneye ingurane ikwiye mu mafaranga ese ingurane ikwiye mu nzu yo mubona gute ko idakwiriye ese nahantu wenda ituye inzu y'ubwayo ntihagije ese bwo ntabwo babahaye amazu bakurikije n'ubushobozi mwari mufite bakareba niba mwari muri mu kajagari wenda abantu bagiye kubashyira ari ahantu hisanzuye hameze neza hari buri kimwe cyose cy'amajyambere bagiye kubegereza abantu ahantu muzaba muri hamwe byo ntabwo mubibonamo avantage donc ntabwo mubibonamo inyungu y'ingurane ikwiye Tewo ubu ngiye kugira imyaka 45 mfite umuryango nari mfite uko umuryango wanjye nawe uteguriye uramfashe unjyanye mu nzu chambrette ugiye kuntuzamo n'umuryango nari mfite amazu akodeshwa n'inzu yanjye impagije yamazu nagennye ngo umuryango uyu n'uyu bizabyishyura abanyeshuri abana banjye bige ahandi nkuremo za mitiweri ubuzima bukomeze n'ibyo kurya mbikuremo urangije bya mutungo wanjye wose urawufashe uvunjemo chambrette urumva karengane kari hariya ni naho twebwe tuvuga ko bazatujyane muturi imirambo ntabwo biriya bari gukora ijambo rirakomeye ya bazatujyane muturi imirambo
Yee ntabwo ari ubwa mbere twibabwiye ari ya mazu bazatujyanemo turi mirambo. Kuko nubundi nta bitane no kugushyingura. Rero niba batubahirije ikitegeko rigena ntago ziranzu tuzazifata. Ese ibo bwabo uwafata imitungo yabo nabo bakabasenyera barangiza bakajya kubatuza mu mazu nkare bari kugicaga gutuza mwa kudutuzamo bo babyemera ese bo banganya ubushobozi nabo bwabo ntibanganya ubushobozi rero ribe kufata imitungo yacu bayigira mitiweri ntago imitungo umutungo w'umuntu ntago ugirwa mitiweri mitungo yacu barayifashe bayigira mitiweri ugasanga umuntu niba nk'ubu urugero nguha nk'ubu kuva ku ifaranga rimwe kugeza kuri miliyoni ku muntu ufite umutungo w'ifaranga rimwe buretse kutabaho kugeza kuri miliyoni 14 aho bantu bose barangana bagomba gutuzwa muri chambrette umva ku karengane ako muvuga ngo ni chambrette naga abantu babyumva kumvisha donc wenda ashora kuba ari uburyo mwahisemo bwo kuminimiza inzu babaha inzu babaha mu buryo bufatika ingana gute ni umva studio niba ari byo ushaka kumenya studio izi nukuvuga ngo ni icyumba muzindi nzu ikindi gihari iyo nzu nukuvuga ngo yidushushanyirize umuntu uri gudukurikira utari kuyireba neza nubwo wenda nshobora kuza kubona ifoto ahari wenda nkayishakisha nkareba ariko tubwire igishushanyirize umuntu tutari ku bo umuntu utari kumwe kuntu aya mushushanyiriza narebe uyihe nagaciri urabudushushanyirije yego narebe umuntu yubatse inzu aka kabari inzu ifite ibyumba byinshi warangiza ukaza agahita guha icyumba kimwe muri yanzu nta handi washobora kwinjira umuntu avuze icyumba ubushobora kuba ufite icyumba uraramo na saro ukagira na sarama navuze ibyumba ninzi bubatse inzu imwe ifite ibyumba byinshi noneho ukagenda ugafata umuntu mukaza ukamuha icyumba muri yanzu urumva ni ibyumba kidafite saro kidafite saro kidafite salama oya ntabwo byo bishoboka uko niko kuri ngenekereza ko akenshi mama muri kwegizajera cyangwa se gukabya niko mba ni bitekereza tewo ejo urabizi neza yuko ushaka kumenya iki byawe bimenyekana ushyiraho publicity ejo bangiye abanyamakuru kwinjiramo niba ibyo ibyari byiza barimo baradutegurira kuki batareka batareka abanyamakuru ngo binjiremo barebe kuri ko ibyo turi kuvuga urkumva iyo nzu rero icyo cyumba mu nzu baguhaye gifite agaciro ka miliyoni 14,200 bo aho ngaho ndahita nibaza ikibazo ziriya nzu zubatswe na leta cyangwa n'umuntu ku giti cye bo ubu leta yabaye umukomisiyoneri ku mushoramari sintinya kubivuga ubu ni ukuvuga ngo leta yagakwiye kurebera umuturage iyo yabaye umukomisiyoneri ariko reka iki kintu tugihe umurongo ntabwo ushobora kunyumvisha ukuntu leta ifite abategetsi bagera kuri 100,000 bose bashobora kuba included cyangwa se kuba kwinjira bose muri iki gihugu muri icyo kibazo cyane mukavuga ngo ni leta ntabwo ari abantu ku giti cyabo bakora ibi bintu bafite inyungu zabo kuki muvuga ngo ni leta ibikora impamvu twe tuvuga ko ari leta niba guhera ku buyobozi bw'umudugudu bwose buza buhura n'abaturage bikagera muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu cyangwa kuko ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu yarahageze ibikorwa remezo irahagera mu bibazo byacu ndetse ibikorwa remezo yo tunayifitanye urubanza kuko niyo yategetse ko badusenyera bataduhaye ingurane niyo ubutegetsi bw'igihugu abo bose hari niyibiza kuko ndibo kubwo hakoraga press conference izo ministeri uvuze zari ziri kumwe n'umujyi wa Kigali wari urimo ariko noneho nagira ngo uduhurize kuba ari leta ibirimo kandi wenda ari ikibazo ishura kuba ku bantu ku giti cyabo abo bose n'ubutegetsi bwite bwa leta rero iyo kuva hejuru kuri ministeri umujyi wa Kigali akarere umurenge akagari umudugudu bose iyo bateranye izo nzego zose zikaba ziraho watandukanya gute leta na abantu bamwe bari opposite ni leta kuko abaje bahagarariye leta iri jambo bavuze bavuga nk'intumwa za leta rero niyo mpamvu tukubwira ko ari leta yanabaye umukomisioneri muri ibyo bintu kuko
urabona ko leta noneho reka turebe komisioneri abakorera inyungu kandi iyo tugiye mu buryo bwo gusobanura leta tuvuga ko leta ari abaturage ari abo bantu baba barakoze ubukomisioneri bagamije kugira ngo bazanire inyungu abaturage bo muri leta kuki mwakwikuramo inyungu twebwe abaturage ntazo tubona ari nayo mpamvu twa nyine ibyo batubwira none biba leta gute rero aho ngaho ngira ngo dusobanure biba leta gute kandi umuturage atabifitemo we inyungu kandi leta mwe mugaragaza ko iri gukora ubukomisioneri kandi leta twarangije kugiha umurongo yuko atari inyungu z'abantu ku giti cyabo ni inyungu z'abaturage kuki mudari kumva ko abo baturage leta iri gushakira iri gukora ubukomisioneri namwe murimo bo impamvu ya mbere impamvu ya mbere leta mu nyungu uvuga iri gukora abaturage twe tutazibona leta iza yadushijikaje kumushora mari ari ugiye kutwimura arangije leta aho kugira ngo ijye kuri kote zacu twe abaturage hari amategeko nibyo ngiye na komeje kuvuga bagomba kurebaho kavuga ati kandi none itegeko rivuga ko iyo umushora mari agiye kwimura abaturage leta igomba kujya hagati iyo rero umuturage uwimurwa n'uwimura batumvikanye icyo gihe ngo leta igomba kubogamira ku ruhande rw'uwimurwa kuko nyine leta handi iyo leta ikora neza abari abaturage igomba kujya ku ruhande rw'abimurwa ariko leta noneho iyi ngingo n'undi kukubwira ntabwo yigeze igaragara ku ruhande rw'uwimurwa kuva byatangira agaragaje yagaragaye ku ruhande rw'uwimura imitungo yacu barabanza bayitesha agaciro iyo leta rero iri kurebera inyungu zacu abaturage imitungo yacu yagomba guhabwa agaciro kajyanywe n'ibiri ku isoko muri icyo gihe barabanje yabitesha agaciro barangije leta niyo yaje dushishikariza ibyo byumba mu mazu y'umushoramari twebwe tumuhi imitungo yacu ifite ibyangombwa iwa ducyumba mu nzu none tuzanasangire icyangombwa nuvuga ngo inzu zabituwemo n'imiryango 25 bose basangiye icyangombwa kuko ntabwo bazaguha icyangombwa ufite icyumba muri iyo nzu undi afite ibyumba bibiri na salo undi afite icyumba na salo none ngo mwese buri wese agenda mu icyangombwa kizaba ari icyangombwa kimwe ari nabanza chambrette icyumba cyonyine habanza studio ifite agaciro ka miliyoni 14,200 icyumba na esaro icyumba na saro bifite miliyoni 19,200 ibyumba bibiri na saro ibyumba bibiri na saro bifite miliyoni 25,000 noneho rero ibyumba bitatu bifite miliyoni 35,000 iyo niyo nzu nini niyo nibyo byumba binini muri iyo nzu zabo bifite agaciro none njyewe ikintu nahakanye na n'ubu utaranyemezaho nicyo kuvuga ngo leta yabaye umukomisiyoneri ntabwo ndacyumva ahubwo abayobozi ntabwo bashobora kuba aribo babaye abakomisiyoneri ba leta bakihisha mu kitamba mu gitaka cya leta bakajya gukora ubukomisiyo aribo babifitemo inyungu icyo ni ubwo urakimsobanura kuko uri kumbwira ngo leta ntago ndi kubyumva impamvu ntari kubyumva leta ishobora kuba ifite ahubwo abayobozi babaye babi bakitwikira igitaka cya leta bakajya gukora ubukomisiyoneri inyungu ari izabo ubwo ndagira ngo ubimbwire kuko njye niko nabyumva niko ndi kubitekereza ariko ngira ngo ubinsobanure unyumvishe uburyo leta yaba yaragizemo ikibazo kuko nubwo abo bayobozi bakorera leta ariko abo bayobozi si bo leta leta ni y'abaturage ndagira ngo ukisobanure neza cyumvikane uravuze ngo leta ni abaturage njye nabashe kubwira abaminisitiri bagiye batunyura imbere noneho umwe yaratubwiye noneho nkwereke ukuntu bubwaba aribo bagaragaje ko hari leta akaba n'abaturage iwe yaratubwiye ngo mugiye guhangana na leta tumubwiye ko tugiye kujya mu mategeko byumvikana ko leta ni agatsiko kicaye ahantu rikumva abaturage nabo bari hariya twiki rero batandukanya gutyo baritwa iki abaturage nyine turi abaturage kuko habonetse agatsiko hanyuma abo baturage bo barabiki baraba abaturage nyine turi abaturage niyo mpamvu uburenganzira bwacu turimo turabuharanira kubera ko tubona ko bwahonyowe
Nesa abo bantu bicaye hamwe bari leta wavuze bivuze ko badakorera abaturage nicyo washatse kuvuga bo urebye ibyo turi gukorerwa ntago ari gukorera abaturage ahubwo habaye hari hinzego izumva ibintu kimwe natwe zakakwiye kudusobanurira abo bantu bari gukorera ndi ko inyungu twebwe nta nyungu turi kubona mu gihe bari kudukorera bari gukorera ndi niho rero nge navuze ko yabaye umukomisioneri muri byo kuko niba wowe uhaye umushoramari uburenganzira akaza akabarira umuntu noneho akajya no kugenera wa wundi yabariye ahagomba kumutuza akamugenera n'inza agomba kumutuzamo leta yicaye hariye ibyo bibaza ibyumva niyo mpamvu rero tuvuga ko leta imeze nk'aho yabaye groupe yica ahantu iri kurebera abo yagakwiye kubirebera aho rero inkonya nkavuga kuri aka kantu kameze gutya niba tumaze imyaka itatu dusakuza iyo leta tukaba tutageze tuyibona ngwize ariko leta yo ivuga ko ibiri kubategurira ibintu byiza iri kubashakira amazu iri kubarinda kugira ngo muzafate amafaranga muyarye iri kubatekerereza kugira ngo ibagezeho iterambere ibashyira ahantu hamwe ibagezeho amazi ibagezeho umuriro ibayishyirira isoko hariya ibaha amashuri abana banyu biga neza ibyo byose ni bimwe mu byo iri kubategurira ikanavuga iti izo ni inama tujya twitabira z'abanyamakuru haraho bavuga bati rwose turashaka kugira ngo bari abaturage harabari mu manegeka bagomba kuzatwagwa n'intuza ikindi batuye nabi ntibashobora kubonaho bacukura umusarane ari nayo mpamvu hari abantu bahita ngo muri banyahe ati ntibashobora kubonaho bacukura umusarane donc ugasanga bo icyo bavuga nuko bari gushaka kubashakira kubagira ngo kubaha uburyo bwo kugira ngo muture neza munabeho neza tewo kimwebwe mubibonamo nko kubaho nabi tewo ibyo bavuga ni ikinyoma impamvu ya mbere niba bari gushaka ko tubaho neza niba banze babaze twari tubayeho dute ntanje urimo ukubwira mba mu kicuro cya gatatu kandi nari nkishimiye pe nari nkishimiye ntacyo cya kintwaye umuntu uri mu kicuro cya gatatu cy'ubudehe ni umuntu utaba woroshye rero kumbwira ngo bari kuntegura kubaho neza nari mfite umutungo uri hejuru ya miliyoni 40 warangiza ukajya kunjyana muri shamburete iriya ni nkagereza iriya ni nkagereza kunjyana hari wanyumvisha gute kuri kuntegura kubaho neza ugiye kumfungira ahandi ahubwo njyewe ubaye uri umuntu untekerereza kubaho neza izo miliyoni zanjye 40 uzimpaye ariko ubwo nacishirije kuko njye amafaranga yanjye ari hejuru ari hejuru cyane uzimpaye wibwira ko aho naturaha bameze gute imibereho yanjye none yakwihita yigera hejuru urumva rero ibyo ngibyo barimo barakora hari abakwiye kubikorerwa be gufata umutungo w'umuntu nibyo nakubwiye ngo be gufata imitungo w'umuntu bagire mitiweli hari abakwiye gukorerwa ibyo ngibyo hari abakwiye gutekererezwa none se aho nari ntese nari mfite amazi sari mfite umuriro nibabaze niba hari inkunga bigeze badutera niko twizaniye amazi n'umuriro twigera kuri wasake tugura amapoto tuzana umuriro mu ikaritsiye n'amazi nuko rero twebwe niba duha uburenganzira ku byacu ahubwo bo bubaka inzego baravuga ngo tutazongera guteza akajagari niba batinya ko twateza akajagari nuko ubuyobozi bwabo ufite ikibazo ntibubake inzego noneho zikumira ku kajagari nizimara gukumira ku kajagari ntikazongera kubaho ariko nkanjye sinshobora kongera gutura mu kajagari mpawe amafaranga nabariwe natura ahandi ahantu heza dukunda kuvuga ngo ni mu bandi bana nahita nzamuka mu ntera rero be gufata umutungo w'abaturage imitungo yacu ngo bayigire mitiweli nk'uko nabo imitungo yabo nta wayigira mitiweli ngo babyemere natwe ntago imitungo yacu bayigira mitiweli ngo tubyemere ni kwivanga mu mitungo yacu nibaduha uburenganzira ku mitungo yacu bakurikiza amategeko ubundi bategereze aho guzarenga ku mategeko nyuma y'icyo gihe aba ari bo badutegera mubona ibibazo byanyu bizoroha
Ki bizoroha gute rero ibazo byacu bizoroha cyane Nese kukibwira warukimbaje nambwa ati kibazo cyacu kizoroha kuko leta yashatse gukemura kibazo cyacu mu buryo bwa politike kandi ari kibazo cy'amategeko rero mu nzira ya politike leta yamaze gutsindwa aho none bari kuduhamagara ngo bakatujyana kwa ari amazu barangiza bagakubita abaturage bakamenera amatelefone none se niba utangiye gukubita umuntu utaragera aho ushaka kumujyana nahagira none uzamukorera ibiki kuba hari wagiye kwa muganga baraye bashatse bakuye amenyo rero ikibazo cyacu kizoroha nibubahiriza amategeko kuko amategeko arahari kandi meza pe bongere binjire mu mwanzuro w'inama njyanama y'akarere naho umwanzuro naho urasobanuye bahukurikize ese ubu ngubu babahaye imitungo bababariye mwayemera ndo hari abayemera hari n'abatayemera kubereke kubera impamvu y'igihe itegeko rivuga iminsi 120 none bibaye imyaka 3 rero uwaguze sima muri 2017 wayigura 2007 ubikaba iri ku 13 iyongereho bitanu ntabwo wampa amafaranga y'umufuka w'2007 ngo abe akibubonye cyakora uzayemera nyine nawe nuzabuza amahitamo cyangwa se kubwihindura imaze igihe basa ugafata ibyo ufashe ukiruka kuko ni nko kuvana intama mu menyo y'impyisi Okay, reka rero tugushimire niba nta kindi wumva tutavuzeho tutaganiriyeho nyamara wenda cyagirira akamara abadukurikiye nacyo wakivuga hanyuma tukagana ku musozo w'ikiganiro cyacu. Bo nashaka kuvuga kutundu tubiri. Kamwe ni ugushimira kandi ni ugusaba ariko ndabanza nsabye. Ndasaba iyi miryango itegamiye kuri leta. Iyi miryango iri mu Rwanda kumva ngo ni imiryango itegamiye kuri leta bitewe n'aka karengane tumazemo iyi myaka yose tukabona icecetse turayisaba niba koko itegamiye kuri leta ni ibigaragaze ihaguruke idufashe gushyira karengane kacu hagaragara idufashe twinjire mu butabera ubutabera bwo mu Rwanda ni budakemura ikibazo cyacu tuyobokeye ubutabera bw'amahanga kuko byose birashoboka ku Rwanda hari hari amasezerano rwagiye rusinyane n'amahanga iyi miryango rero rwose turayisabye nihaguruke idufashe niba koko itegamiye kuri leta cyangwa niba yegamiye kuri leta nyine biragaragazwa nuko ikomeza guceceka ituze rwose ni ikimenyetso kigaragara ko yegamiye kuri leta riraje mu ryo kuvuga ngo utegamiye kuri leta tuhita turikuraho tuzatuvuga ko imiryango yegamiye kuri leta rero ndasaba rwose iyo miryango utegamiye kuri leta ihaguruke idufashe rero ijambo rya nyuma ryo gushimira ndashimira itangazamakuru mu by'ukuri itangazamakuru twaribonyemo nk'umuyobozi mwiza kubera ko niba wandikira umuyobozi kandikira karere iyo iyo nakandikiye nta muntu umenya ko nakandikiye ninge gusubimenya n'uwafashe ibarwa yanjye rero iyo yifasha akayijugunya iwe nta nubwo zigira agaragaza ko nigeze mwandikira ngiye nzabigaragaza kuko nubundi tubigaragaza ama bitewe n'amapresse bose bagenda baduha ariko iyo itangazamakuru mu by'ukuri twaribonye ndetse no muri ibi bihe turi kuribona rwose pe rimo riragaragara cyane rikatuvugira nubwo gusa leta itarava kwizima ariko baravuga baratuvugira rero turabashimira kuko baje bakenewe muri iki gihe nkaboneho no kugaya zimwe amwe mu matangazamakuru afata ukuri akakugoreka fatiye kuri radio Rwanda televiziyo Rwanda ibo impamvu mvuze gutyo mu bibazo byacu bikomeye bagiye baza bakabanza bakabriefinga abantu bakabategeka ibyo bagomba kuvuga byiza biri kuri kote ya leta mu by'ukuri bakabanza bakabategeka ibyo bavuga utakwemera kuvuga ibyo bakubwiye kuvuga ntibaguhe umwanya cyangwa se banawuguha ntibaze kubitangaza bagatangaza ibyo wavuze
ibyiza gusa leta ikeneye kumva rero nk'ayo matangaza makuru nta nayo dukeneye muri bino bihe mugaragaza ukuri ibyiza muyivugiye ariko nibitagenda nabyo bivugwe rero nk'aba rwose ndashimira itangaza makuru nivuye inyuma nibakomerezaho kuko yitangaza makuru iri gukora neza akarengane karagabanuka murakoze murakoze cyane rero turabashimiye cyane kandi mu mwese mukomeza kubana natwe mu biganiro bitandukanye reka mukomeze mu bitugaragarize kandi munasharinga ibiganiro nk'ibi ngibi tubagezaho mu bikorere kubikwirakwiza ahantu hatandukanye nicyo kinyarwanda twakoresha hanyuma tuzadukomeza kandi kubana namwe mu biganiro bitandukanye n'ubundi niba ufite inkuru umva ushaka kutugezaho hari nomero twabashyiriyeho yanjye mwatwandikira kuri WhatsApp iriho mukanayiduhamagaraho niyo dukoresha mu buzima bwacu bwa buri munsi nta yindi nomero tugira niyo ngiyo dukoresha mujye muyidushakaho igihe mushaka kugira ibyo mutubwira twebwe nk'uko itangazamakuru ribivuga itangazamakuru ririgisha kandi rikamenyesha ndetse rikanashimisha ibyo byose rero biri mu ntego zacu turi mu ntego zo kwigisha twigisha abantu rero bose batandukanye mu biganiro dutambutsa ikindi kandi tumenyesha abantu ibikorwa biri kuba tubabwira ko covid ihari kandi mugomba kuyirinda nubwo tudafite ababiduhembera hari ababikora babihemberwa ariko twe turabikora nko gukunda abadukurikira ibyo tubiha agaciro cyane hanyuma rero namwe nimutubere inyangamugayo mukomeze mudufashe nyine muri aka kazi katoroshye akazi kagoye akazi kasaba ubwitange kandi umuntu nta bundi buryo abona bwo kugira ngo abashe gukora ibyo akora neza kuko biranagorana cyane yukora inkuru nk'izi ngizi nyine iyo tuganira n'abantu baravuga bati hari ibigo bimwe by'itangazamakuru bitavuga biriya impamvu ni uko bizi ko seromo bayikupa barabihemberwa rero bajya babivuga n'abarega nta rukundo rundi baba bafite nubwo batubeshya tujya duhura tukaganira ntimukagire ngo barabanga namwe barabakunda ahubwo babuze amahitamo kuko nta munsi n'umwe itangazamakuru ryigize ryigisha abantu gukora mu buryo abantu banenga itangazamakuru ni ry'abantu badafite ijwi abantu badafite ijwi nyine bagomba kubona umwanya bakavuga ibibazo byabo rero ntago biriya bintu nta hantu babyiga mu itangazamakuru ntaho babyiga itangazamakuru ni umwuga nk'indi yose nk'uko umuntu yiga akaba umuganga ntago ujya kwivuza ngo mutegeke ngo ntera hangaho urushinge abazahana ari bugutere hari etique bagenderaho izo etique rero n'itangazamakuru rirazigira kuko ni option umuntu yiga ni ibintu umuntu yiga ntago rero wiga ibintu ngo abantu baze kukwereka uko ubikoresha niyo mpamvu baba abatekinisiye abanyepolitike bakabaho bakagira uko batekinika ibintu ariko hari abatekinisiye babigiye pura buriya rero strategy zose zibaho kandi aba barabazize bagirana n'uburyo wo kuzishyira mu bikorwa so rero itangazamakuru ntimukajye muri beshyera hari abantu bahisemo kugira ngo seromo yabo bareke kuyifunga twebwe turabizi yuko batayifungura barayifunze twahisemo rero gukorera abaturage ahubwo abaturage ni nayo mpamvu dufata umwanya tugashyiraho nimero twavuga ngo niba hari ibitekerezo baduha babiduhe niba hari n'inkunga batugenera kugira ngo dukomeze dusurvivinge bayidutere ibyo ntabwo dutinya kubibabwira kuko nta bandi baterankunga tugira ntabwo duterwa inkunga na leta niyo tubisabye bisa nko gukora ibintu nyine tuzi neza ariko wenda byibuze kugira ngo tutazaya tuvuga ngo leta ngo nifashe itangazamakuru kandi tutabikoze iyo rero tubikoze natwe abari igihanga tubafatanye cy'uko badakorera mu mucyo ibyo rero ntabwo rimwe mu bisangiye mwese ibibazo birahari hari n'ikibazo ahubwo nari nibagiwe kukubaza wenda sinzi wanagitwaza no gukenseramo ukakidusubiza mu by'ukuri iyo murebye mubona ibibazo mufite byo kuvanga akarengane na kariya kagari muri uriya mudugudu mwenyine cyangwa ni ikibazo kiri no muri rusange mubona harahandi mukumva rero icyo kibazo n'ubundi nagitekerezaga tekereza aho abaturage b'inyarutarama mu mujyi twebwe guhaguruka nuko twabonye ariyo mahitamo tukavuga si uko tuyobewe ko batwica badufunga byose ni uko twamaze kubyemera natwe byumvikana ko rero abahanzi mu byaro
ewe we ntabwo byo byumva se mubyaro barashize ahubwo mbiye hari nigiye bampamagara navuje ngo kitangaza makuru akaba ngo warakwica kwati twamaze kwemera gupfa ariko eh rega no icyo njye no bicaje kangisha abantu bakireke rwose kuko gupfa buri wese wavutse akaza ku isi azapfa kandi nta nubwo bizarenza imyaka 120 ubwo rero buri wese yibarire noneho imyaka twebwe ikigero cyo kubaho mu Rwanda ni imyaka 60 nibiri nirindwi oya ni 67 nakagera muri 70 numva ari hagati ya 67 ntago ndi precise neza imibare kuko nshobora ishobora kunyisobaho gato ariko nsanzwe mbizi ko biri hagataho numva ngo buri wese uzagira amahirwe ndazajya nka 80 90 ntakusarinze 120 ntabo dufite abo none se ku myaka 120 tuyibarira ku ntoki ugasanga igihe yabereye hari n'ibikorwa bijyari biyamaze ubona abantu babapfa iki barwana n'iki ko umuntu ajya kugutinyisha ngo uzapfa we agira ngo azatura nk'umusozi se burya icyo rero ni igikangisho iyo ni imwe no muri sisteme y'iterabwoba umuntu agatangira kugutinyisha urupfu buriya ikonda gukoreshwa cyane n'abanyepolitike ikonda gukoreshwa n'abayobozi n'amatorero abapasiteri hari abantu abahana bo bitanga abahanuzi hari abantu bakoresha iyo nuze kuvuga ngo urapfuye birarangiye ibivuze bla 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 ukagira ngo muri bo hari umuntu nta muntu buriya nta muntu ushobora kugenera gupfa abantu bashobora no kwicara bakagira inama yo kugupangira kukwica ari nikozwe n'abantu rwose banabifite ububasha ariko kubera Imana itabishatse ntibikundi so bakanabikora bigakunda kubera ko Imana ari uko ibishaka ariko nago bene abo bantu barahari babakozi abakozi bafashiye abantu gucyura bafasha Imana rimwe na rimwe tunabita abandi bafasha Imana gucyura abantu bayo rero nabo ariko baba bafite abandi zakoresha bakabacyura kuko ni ibyo n'ukuruherekane rumetse niba mu bintu byica abantu harimo n'abantu bica abandi ntabwo twabibakuramo barahari abo rero bakorera Imana mu kuyifasha gucyura abantu ariko nabo hari abandi Imana izakoresha niba nabyita Imana nabyita Satani nta wamenya ikibakoresha icyo ari cyo ariko hari igikore ikigukoresheje haba hari undi muntu kizakoresha nawe akagukura mu nzira cyangwa indwara donc nyine Imana ibishobora donc icyo kintu kigutuma wowe ujya upanga kwica mugenzi wawe haba hari undi muntu kizongera kigakoreramo kikuvuyemo uwo munsi uko we ntiwakiyica kikamukoresha nawe akaza akagupyisura akagukuraho ofete no vango uwo mwuka mu bantu baha gaciro bari bakwiye kuwikuramo kuko bawukoresha bakabemera kuwukorera atari byo nabo hari abandi umuntu wese akabaye umugera akavuga ati toka genda ujye gukorera mu bandi buri wese akabyikura none Imana ikazakoresha ibindi bindi niba ari Imana icyura abantu niko njya numva ngo abantu bitabye Imana niko urumva ibintu nk'ibyo ngibyo so unyibukije nyibukije umuntu twajya dukunda kublaga noneho kubijyanye no kwica abantu arambwira yarabwiye ngo rero ngo umuntu wabwanga ngo arakwica uzabwira ati nyica ariko ngo ayimbwe izankurikira noneho undi narambwira ngo umuntu nakubwira ngo ngo arakwica uzabwira ati undiho nawe bakuriho cyane burya niko babimeze undiho nawe hari nubwo uburi kwicukurira urwobo vuba vuba uko buri yuri kongera ibintu ukora bibi nukuvuga ngo uburi kurushaho kujya habi hari umurongo ugeraho nawe ubwawe ukawurenga ukawure iyo urenze rero ubutari busubira inyuma yego kandi noneho iyo wamaze kumenya amabanga menshi y'abantu bapfa already nawe uburi muri risque yo gupfa nukuvuga ngo nuramara kumenya yuko hari abantu babiri ari umuntu akugira inama yo kwica abantu babiri uzamenye yuko ni wica wa gatatu wa kane nawe ushobora gupfa kuko uwagukoresheje ubwe afite ubwoba ko umufitiye amabanga y'abantu yishe aza kugira ngo akomeze ategereze kwica abandi azabanza gukize wowe agukure mu nzu utazabumenera amabanga so rero abantu bajye babimenya niba wishe mugenzi wawe ku mabwiriza uhawe n'umuntu uwo ari we wese ujye umekinga shuwa kariwe hazakurikizaho kuko icya mbere umubica amabanga kandi ntacyo mupfana n'akazi mwahuriyemo ibintu uri gukora ni ibintu bitemewe kubera yuko abizi yuko abigukorera mu buryo butemewe nawe azagukurikiza hakwice niko bimeze niko system ikora iyo system y'abantu bicana niko itera niko batabimenya so rero abantu bafite ibiti mu matwi hari tuba twababwiye pe
tugerageza gukoresha muri bwa buryo bw'itangazamakuru bwo kwigisha abantu tukabigisha kutagira nabi ariko ntago babigeraho ariko wenda ura nta wamenya amatwa ari mu rupfu niyumva ntago yumvihoni ni umukenge n'imboni bintu nk'ibyo ntabwo apfa kumva ariko abantu babyumvishije isi yaba nziza cyane twabagira paradiso ndagushimiye cyane rero nawe wadukurikiye mu kiganiro shyira iki comment yawe ukwirakwiza ibiganiro unashyireho like iyo rero uduhaye like ibiganiro byacu YouTube ikomeza kubikwirakwiza ahantu kuko tugeze mu gihe cyo bita babyita intelligence natural intelligence donc ni uburyo bwa programming bushya butuma abantu bakora ibintu bihuye n'ibitekerezo byabo nuko kuvuga ngo iyo Google cyangwa se YouTube nuko kuvuga ngo ngiye nshobora gufata telefone yawe machine yawe umuntu uzikoranabuhanga wese arabizi nkamenya ibintu ukora nkamenya niba ukunda kumva ibiganiro birwanya leta nkamenya niba ukunda umubavu utatubeshya nkamenya niba mbese mfashe telefone y'umuntu wari wese udukurikirana namubwira nagenda musobanura ubwe uko ari so niba rero abantu bageze ku rwego rwo gukora ibi programu zimeze gutyo icyo bita artificial intelligence iyo niyo ntuza niyo programming igezweho tugeze kuri generasiyo ya gatanu iyo ikoresha ubwo buryo niyo mpamvu bakora amarobo ukabona robo barayikoze igihe ifashe ikintu iragitwaye igishyize ahantu donc nibi byose niko bikora nukuvuga ngo rero niba bimeze gutyo iyo uduhaye like cyangwa ugasharinga cyangwa ugakora comment bituma ya artificial uzajya ubona akantu bakongera koherereza abantu bavuga ngo recommendation iyo recommendation iyo bayiguha kubera yuko icya kiganiro babonye yuko wenda kire interest nibyo ukunda bakavuga ati naka karebe urumva programming aho zigeze so nuko ngo rero bino bintu tubabwira ndajya ngo nabibasobanure munamenye impamvu tubibashishikariza turi nabibabwira wenda hari nababivuga kubera ko bumva ko abandi babivuze ariko nge nabibabwira nk'umuntu wiga ikoranabuhanga urimenyereye umaze igihe ndikoresha so ndabizi neza ko iyo uduhaye like niyo uhaye ani like ikiganiro hari cyo bitwafectaho ariko duhaye like hari inyungu biduha mu rwego rwo kugira ngo na YouTube kuko YouTube ushobora gufata ibintu nkuko ngewe mbikora ukajya hari ukabikora ukamara imyaka 5 ubikora nkuko mbikora ariko bitaragera ku rwego nk'urwo nkura kubera iki kubera ko YouTube yamaje kubona ko hari abantu banyizera yubwaye irabizi iziko hari abantu banyizera bampa comment mu biganiro ntanga na comment nziza watanze ku kiganiro runaka bakora icyo bita pin kuyipininga ikagumaho igumaho none ikabiri hejuru comment ivuga neza nk'iyo wamvuze neza mu kiganiro none ngo navuze neza ubunyongere amahirwe kugira ngo ya comment yawe ihore trending iko bikomeza ibeho so rero mwebwe mudukurikira ikoranabuhanga twahisemo kugira ngo tuzarigire natwe ryacu turimwe nk'amazi bararidushishikarije baranarizana tugomba kurikoresha rero tugomba kurikoresha tukarikoresha ibituma abantu bagira ubuzima bwiza ikindi kandi YouTube muri ntuza zayo muri etike zayo nuko igira ibintu byo gupromotinga freedom expression ubwisanzure mu kuvuga ni nayo mpamvu buriya ibiganiro tuvuga hari abantu babumva ngo ba reporting abandi ariko hari fact bagenderaho cyane cyane nk'iyo ibiganiro biri promoted iyo biri gupromotinga ntuza demokarasi barabyemera cyane barabyemera kuko biri muri etike zabo zibagenga so rero mukomeze muduhe izo comments like share ndetse munakore subscribe iyo mukoze subscribe rero ikindi kintu nanone kiborohereza murabizi neza ko notification uhita uyibona ujya kureba ukabona runaka Mateo amaje gushyira akaganiro ugahita ukirikaho donko ntago bigusaba kwigujya gushakisha nta bwenge bwinshi bigusaba bwinshi bwo gushaka ibiganiro n'imibare y'abadukurikira biciye muri notification turayibona n'abakomeza ku browsinga bashaka kumuvu TV online ni byiza natwe yo mukomeje kugira izina ryacu mu mitwe yanyu mukakomeza kujya muri shakisha kuri Google kuko bituma umuntu ajya kwandika umubavu bagahita bamuzanira umubavu birambuye so ibyo rero natwe yukomeza kubishakisha nibyo twakabaye tubashishikariza gukora ariko ibyo nta avantage bibaho twebwe nitwe bigiha kuko bizamura izina ryacu kurenza iryanyu so rero mureke dusangire kandi tureke uburyarya tubabwize ukuri mu byo twungukamo namwe mudufashe hanyuma niba nkoze ikintu abantu bavuga ngo abantu bakora ibintu bashaka views rwose mba nshaka ko iki kiganiro kirebwa mba nshaka views pe impamvu ni iyihe rero
Impamvu mba nshaka views nuko ibintu nshaka kubibwira abanyarwanda ari ubutumwa bwiza. Ubu ni ubutumwa bwiza. Navuze byinshi ariko sinahogombye. Nzi neza ko kubasaba atari uguhogomba. Nimukomeze mudukorera ibyo mudukorera kandi turabakunda cyane kandi namwe mwizere ko ibyo mwasabye muzabihabwa mukomeze mugiye byiza cyane turabakunda bye bye.